Shuti mukunzi w'ikiganiro ubwiru bwa Bibiliya uyu munsi turagaruka kuri bimwe bimenyetso bishobora kukugaragariza kuri muragenzwa na Satani cyangwa se Satani yatangiye kugenda atata umudendezo wawe. Icyambere ni uguhangayika. Gutakaza ibyiringiro ni ikintu giteye ubwoba kuko bituma tubura icyizere cyo kubaho no kugera ku bintu bikomeye. Iyo tubuze icyizere ubwacu turiyanga dutangira guhangayika ndetse benshi bahitamo kwiyahura, bamwe bakigirira nabi, abandi bagahitamo kuba bajura ruharwa, abandi bagakora ibyaha bitandukanye bitewe nuko bageze mu gihe cyo guhangayika babuze ibyiringiro. Guhangayika ni kimwe mu bintu bikwereka ko wabuze ibyiringiro. Ni umwe mu myuka Satani ateza abantu kabereka ko ejo hazaza ntaho, bagatangira kubabara, bagatangira gutakaza ibyiringiro byo kubaho. Ikintu cya kabiri ni ukugira ubwoba. Hari ubwoko bubiri bw'ubwoba. Icya mbere ngo utinye Imana n'ubwoba bwiza bituma uyifata nk'umubyeyi, kumva ntacyo wayiburana bitewe n'icyubahiro uyigomba, bikuyobora mu kuyubaha no kuyitinya. Ku rundi ruhande, ubwoba bw'umuntu cyangwa bwa Satani n'ubwoba bubi. Igihe dutinye Imana nta kindi kintu tuzatinya. Igihe twizera Imana dushobora guhangana na buri kimwe cyose kiri hano mu isi gishobora kutugeraho. Zaburi ya 23 wayisoma iravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe, inshyimbo yawe n'inkodi yawe nibyo bimpumuriza, untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Satani ashaka ko abantu b'Imana bose birengera bakirwanaho mu buzima babayeho, ariko Yesu yaravuze ati kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye azabubona. Girira Imana icyizere, umwuka w'ubwoba ukuveho, kurira mu ijambo ryayo. Ikintu cya gatatu, Satani aguteza umubabaro mwinshi. Nimba ufite umubabaro, iki ni kimwe mu bitero bya Satani bikomeye cyane rutura. Imana ntiyifuza ko abantu bayo bababara cyangwa se baterwa gahinda n'icyo ari cyo cyose. Irukanisha umubabaro ijambo ry'Imana. Yarakubwiye ngo uzaba umutwe, ntuzaba umurizo. Yarakubwiye ngo ntuzakorwa n'isoni. Kuko iyo ubabaye wumva ucitse intege, nubashe kuba wakorera Imana, nubashe kuba wagendana n'Imana nk'uko uyumva, bityo nawe ntugire icyo uba wageraho. Iyambura umubabaro, kumva ijambo ry'Imana ndetse no kuryumvira. Ikintu cya kane, irinde guhorana impungenge. Muri ubuzima abantu bahorana impungenge bagahangayika kuko batekereza ikintu runaka kizagenda nabi, ko nta kiza bazageraho mu byo bakora byose, bashingiye ku ngero za bene wabo n'abandi bagiye bagerageza kugera kuri ibyo ngibyo ariko bikanga. Nta muntu n'umwe ushobora kugira akantu ko kudahangayika. Abakene bahangayikishijwe n'icyo bazarya ejo, mu gihe abakire bahangayikishijwe no kuba batakaza amafaranga yabo. Barashyiraho abazamu umunsi ku munsi kugira ngo babarindire ubuzima bwabo, ariko igihe cyose uhangayitse ibyiringiro wari ufitiye Imana bitangira kuyoyoka. Nta wundi wifuza kuhangayika uretse Satani. Satani ashaka ko amaso yawe atareba Kristo wakuyeho imibabaro n'izo mpungenge zose. Abafite ubutware bw'ikuzimu yabatse ubwo butware, ntabwo bagifite. Injira muri Kristo, wizera umusaraba, nta mpungenge uzagira. Ikindi kimenyetso ni ukugira uburakari n'umushiha. Biri tubwira ko uburakari budashobora gusohoza gukiranuka kw'Imana. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 20, umwanzi ahora agerageza gushaka inzira izo arizo zose zo kutuyobya no kudutera uburakari budutera gukora icyaha. Abefeso ibice 4 haravuga ngo nimurakara ntimugakore icyaha, izuba ntirikarenge mukirakaye kandi ntimubererekere Satani. Igihe ugize uburakari ugakora icyaha n'ibindi bikorwa bibi, kwibuka ko Satani ahora yifuza ko wakora ibyaha, wahora ujya mu gukiranirwa kw'Imana. Akira gukiranuka kw'Imana guhoraho, hanyuma uzarushaho kwirinda kuba wagwa muri uyu mutego uko bukeye n'uko bwije. Ikindi cyakwereka ko watewe na Satani ni ukubunza imitima, guhora mu mayira abiri. Nkora iki nkireke? Ababyawe n'Imana bavutse ubwa kabiri bahorana amahitamo meza mu gihe bari mu kintu kiri mu mugambi w'Imana. Wakoze cyane kubana natwe, kora subscribe ujye ubana natwe mu biganiro byacu ubwiru bwa Bibiliya. Toda Ndi Isa Noel Karinijabo.